Desde entonces lo único que veo en un tío cuando me lío con él es su fecha de caducidad. Ikintu cya mbere mbona iyo mbonye umuhungu ushaka kuntereta, mbona itariki natandukaniyeho na chéri wanjye, 25 z'ukwa 10. No va a haber ningún tipo de confusión. Ntiwishimagize cyangwa witakagize Roy, ntabwo nagukunda, uranyumva? Luego y te tomas un batidito. Estás tan elegante con esas gafas de Harry Potter. Cyakoze wambaye tuno turinete turakubera, uba usa nka Harry Potter, usa nk'akabogari. No están graduadas. Ndabona atari n'iz'amaso. Rollo. Ndazambara kuko ari nziza gusa, ni Barini wazimpaye. Desde hace tiempo. Y aquí soy algo así. Njye na Barini turi inshuti kuva kera. Mbega ameze nkaho ndi lieutenant we cyangwa se nk'umuntu umwungirije. Que vengas a dejarme las cosas claras. Buriya niwe wakubwiye ngo uze undebere ijoro. Sí, y me ha pedido algo más. Yambwiye ngo nze hano. Soy tu canguro. Nkwiteho. Porque al parecer te patina un poco la brújula. Kuko yambwiye ngo usa nk'umuntu ufite ibibazo byinshi. Así que, oye, pórtate bien, ¿vale? No vayas a ser que Ikindi, ngo ukunda kuva ahantu hamwe ukajya ahandi, ntuze kubikora, ibyo birizo gutuma nguha amata ashyushye gacaho. Lugarteniente. Ijoro ryiza, lieutenant. Yarambwiye ngo ndi nka lieutenant wa Barini. Wibuke ngo Barini yamufata nk'umwana yibyariye. Bye bye. Ni agakobwa kaje kitwa Cameron, kari akagoryi ngo rinete zirambera. Narebye ati rinete uzi ko tumbera abakobwa, kugira ngo mbababaze ibintu bimbera nzajya mbivuna mbyangize bambone nsa nabi mbababaze. Niko kiriya kigoryi gitekereza, rinete cyahise kizivuna. Ibintu ubundi umukobwa nakubwira ngo ibintu birakubereye, ngo iyo ubyambaye ubusa neza, ujye uhita ubijugunya kure naho bahera. Nta mama mubona bataraduhagurukiye. ¿Alguna novedad? Barakwereka nijoro yarabyutse. ¿Qué haces despierto? Abana bose bararyamye, nabuze ibitotsi. ¿Has sabido algo? Bateze udukurura amajwi n'udukurura amashusho mu rugo rwa wa mugabo Polinake kugira ngo baze kumenya byinshi ibyo yavuga, iby'igihe imikufi izazira muri ya nzu yiberamo cyamunara, byose nyine babe bamwumva n'amashusho. La dirección de su abogado y su número de cuenta. Umugore wanjye konte ze ndazizi, na avoka wahatuye ndahazi. Urumva akanya kariho kose namugirira nabi, mbega yakwiha n'ibiceri. Tienes que pensar en positivo. Divorce ya gatatu niyo ibabaza kurusha iya mbere. Historia buena. Ibyo urabizi. Yo llevo 24 años. Umugore wanjye tumaranye imyaka 24. Encontrarla tuve dos historias de mierda. Ariko mbere yo guhura nawe nari narahuye n'abandi bagore babi. Por favor, te lo pido. Uyu mba numva rero tuzarambana. El amor de tu vida es una patraña. Ibyo kuvuga ngo urukundo ngo rwa nyarwo ngo ruzamara ibihe byose, ibyo biba mu migani gusa. Umva amagambo ya Barini. Y perdona que te lo diga, pero